byangezeho ariko biriya nayifutaga n'ibihuha nese kubavuze ko nishwe nuri kundeba ndahari rwose nibereye muri business zanje ndakora nta kibazo numvaga ko ari ibintu byaje nyine bizarangira ubwo mbona rero kurangira bari kugenda bakomeza basohora ibindi bihuha ubwo rero nkuko wabibonye nayo bibone ko ari ibihuha baba bavuga urabona ko ndiho nyine ni njyewe ndi hano Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Ukwezi TV abantu mudukurikira muri hirya no hino ku isi mu bihugu bitandukanye ndetse n'abari mu Rwanda mu bice by'igihugu bitandukanye mwese ndabashuhuje kandi mbifurije kugira ibihe byiza mu byo mukora byose uyu munsi tugiye kuganira yitwa Diane Ishimwe Diane Ishimwe ni umuntu maze igihe kirekire nshaka kugira ngo tuganire ariko ni umuntu bitoroshye kubona cyangwa se bitanyoroheye kubona reka ni kuhita mbishyira muri rusange wenda kudukurikiye nshatse natamubwiraho gato ari impamvu namushakaga Diane Ishimwe yigeze gukorana ikiganiro na Murungi Sabe kuri Isimbi TV ariko ni ikiganiro kitatinzeho kuri YouTube hanyuma mbona abantu benshi barimo baravuga bati umuntu bita Diane Diane yabura ibirengero Diane yarapfuye biravugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga ariko ngiye nza kubona umuntu arambwira ati Diane ariko arahari Diane arahari nuko ikiganiro cyavuye kuri YouTube ariko Diane arahari ndamuvugisha guhera icyo gihe ariko ntabwo byahise bihundira yuko Diane tubonana ngo tuvugane Diane mbere na mbere wenda tugitangira ku kiganiro cyari wari wakoze kuri Isimbi TV cyasipe byagenze gute ni uko cyasipe warabimenye yego narabimenye ninge nabigezemo ubushake kugira ngo gisibwe kuko bitewe na nimero nari natanze bamamagaye banisha umutwe cyane kubera impamvu zanjye bwite nabaga nibereye muri business ntago nashakaga ibintesha umutwe urabizi nawe ko iki gihe ni ukubaho nta mpamvu yo kwicara mfite business nkora nagombaga guta umwanya muri business ntago nagombaga guta umwanya ku bantu ubwo rero bakomeje banesha umutwe mpita nisabira ko bagisiba kuba cyarasibwe ni njye nabigezemo uruhare ni njye nabishatse nabigezemo ubushake ni njye nabisabye ko bagisiba Sabe yarakoroheye twebwe ubundi akazi dukora iyo bashyizeho ikiganiro kugira ngo umuntu agusabe ngo ugikureho akenshi hari igihe bitoroha yarakorohere kugisiba ya ntabwo biba byoroshye ariko waramusobanuriye naramusobanuriye nawe ni umuntu mukuru cyane ko nawe arabizi ko kubaho ni ugushakisha niba umuntu ari muri business arimo akora business nta mpamvu yo kugira ngo abantu bakomeze kumutesha umutwe bamubuze ibyo akora bamuhamagara bagira gute icyangombwa ni uko amakuru nashakaga nayo namaze kuyamenya niyo mpamvu namusabye ko yagikuraho tutabitinzeho cyane amakuru wari ukeneye yari kumenya inkomoko y'umuryango wawe wari wayimenye yego nari nayimenye abantu bashobora gukomeza guhamagara bakubwira ibiterekeranye n'icyo washakaga yego dia kuki se nyuma yaho nyine yakiriye gihe kiganiro kimaze gusibwa nigiye wenda n'umuntu twebwe mu kazi dukora yibonye umuntu yakoranye ikiganiro n'undi nawe ubinteretswa avuga uti nange uriya muntu twaganira kuki nyine utemeraga yuko twaganira impamvu ni uko umuryango nashakaga nayo namaze kuwubona niyo mpamvu hanyuma ariko nyuma y'ikiganiro wenda ibyo by'ikiganiro ibyo wari wavuze mu kiganiro birangiye gusiba ikiganiro nabyo urabizi byateje ibibazo ntako nawe utarabimenye aribyo nyine ngira nagushakiraga kumva bavuga bati Diane yaburi ibirengero hakavugwa ndetse ngo Diane yarishwe ku mbuga nkoranyambaga Diane yarishwe ibyo nawe byakugezeho iya byangezeho ariko biriya nayifutaga n'ibihuha nese kubavuze ko nishwe nuri kundeba ndahari rwose nibereye muri business zanje ndakora nta kibazo si ibintu bihungabanya cyane kuba umuntu ya wabona inkuru zivugwa ngo kanaka yarapfuye yabura ibirengero kandi nawe ubwawe ubivugaho uri kuzibona biba bimeze gute ya birumvikana ariko ni ibihuha buriya ibihuha bigungabanya cyane cyane iyo wabihaye umwanya njyewe umwanya ntawe nari kubona wo kujya kwita ku bihuha ntabwo ndi muri business zanjye hanyuma rero icyo gihe hashize igihe kirekire ariko ibihuha byaravuzwe bikomeza kuvugwa kugezana n'ubu ngira ngo bitewe n'uko abantu harimo abantu bagenda bizera ibintu byose bivugwa hari umuntu ugiye kubona ishusho ya Diane uyu munsi akaba agiye gutungurwa kubera akazi ko Diane yapfuye byarangiye none se ubu ndatekereza nta ni kenshi ujya wumva bavuga ibintu ejo ugasanga ibyo bavuze bihabanye n'ibiriho
nagiye sogeze kumva bavuga ngo perezida byagiye bivugwa kenshi ngo perezida yapfuye ejo bundi mu minsi ishize baravugaga bati Israel Mbonyi yapfuye ukajya kubona ukabona umuntu bavuga ngo yapfuye ari mu kiganiro arimo asobanura iby'ukuntu ari muzima ni nk'ibyo byose rero ni nk'ibyo byose urabona ko ndiwe none se urumva inkuru ziravuzwe ngo warapfuye waburi ibirengero mu bari kuzibona ntabwo bwa burimo kuki utumvaga yuko wenda gukora ikiganiro cyangwa gukora ikikorwa kindi cyatuma abantu babona ko Diana hari ngo bigaragaze kuki utabishatse kamamvu nuko nta mwanya nari mfite biriya byari ibihuha nayo nta gaciro nigeze mbiha nta gaciro nigeze mbiha numvaga ko ari ibintu byaje nyine bizarangira ubwo mbona rero kurangira bari kugenda bakomeza basohora ibindi bihuha ubwo rero nkuko wabibonye nayo bibone ko ari ibihuha baba bavuga urabona ko ndiho nyine ni njyewe Diana Diya rero urumva uretse abantu bamwe bari barakumenye mu itangazamakuru babaga bumva nyine Diane yaburi ibirengero Diane yarapfuye hatanakuze barakumenye mu itangazamakuru habaga hari n'abandi basanzwe bakuzi urumva hari abantu mwiganye hari abo wenda mwaturanye cyangwa se mwari muziranye mu bundi buryo cyanze bikunze nabo hari mu babaga barabonye cyangwa se babona ayo makuru avuga ngo Diane yarapfuye cyangwa yaburi ibirengero ubu uyu mwahuraga babivugaga wiki kuvuga ngo umuntu arimo arakubwira ko wapfuye kandi ariko kukubona mbo barabimbwiraga benshi abo twiganye abo dukorana bose barabimbwiraga ariko mu by'ukuri nabo babonaga ubwabo ko ari ibihuha kuko babonaga ko ndiyo akenshi nk'uko nabikubwiye Theo ubu ngubu abo bantu bavuga ibihuha nshobora no kuvanga bakavuga ko uyu nguyu babonye atari Diane bakavuga ko ibi ngibi ndi kuvuga hari abampagaze hejuru kugira ngo mbivuge uri mu buzima busanzwe urimo urakora uri gukora ibiki se muri Diane wenda niba atari ibanga ndi mu bucuruzi yego ukumva inkuru rero uri kwiyakirira umukiriya ukabona wenda umuntu akoreje nk'akantu ati Diane dore baba no kuvuga ko wapfuye ya kuko nabaga mfite ibyo mugiyemo kandi nzi icyo ushaka nindaga kubiha umwanya cyane iyo uzi icyo ushaka ntabwo utora icyo ubonye wowe uharanira kugera ku cyo ushaka ariko se nkawe wenda byabayeho ngiye njya mbibona ku bo bibaho urumva nahoze nkubwira nti perezida baravuze ngo yarapfuye Israel Mbonyi we n'ejo bundi weho abo ngabo baranagaragaraga ukahita babona vuba ukahita uvuga ntibinatinde ariko byahera icyo gihe kugeza n'ubu ubundi kubaho muri iyo situation wumva ko ugomba kwisobanura ku bantu yuko uriho njya mbona ejo bundi nahoze mbona ku mbuga nkoranyambaga umuntu avuga ngo yagiye gusaba ibyangombwa ku murenge baramubwira ngo nazane icyangombwa cy'uko yavutse byari blaga akabasubiza ati se ntimubona ko mari nyine sinavutse ariko se no kuvuga ngo warapfuye nawe uri kubibona ufite ahantu uba ufite abantu muhura buri munsi bituma ubaho ubuzima bumeze gute ubundi oya kubera ko nifitaga nk'ibiwa ntabwo nabihaga umwanya wo kuba nabitekerezaho ntabwo nabitekerezagaho cyane numvaga ko ari ibintu biri aho ngaho bizarangira ntabwo nari nzi ko bizakomeza Diya none se nk'ubwo urebye uburyo byavugwagaho ubizi ko ari ibihuha aho bivuga wenda mutanaziranye hari igihe umuntu ahura n'ibibazo akavuga ati ni umuntu umuharabika twaturanye ni umuntu twiganye ni umuntu wenda unyangira ikintu kituziranye ariko kubona ibintu bivugwa nabo bivuguta n'abazi bakabishimangira batanakuza wowe wumvaga bimeze gute wumvaga ko bivuga ari abantu bameze gute ko bari kubikorera iki abo niko kazi kabo abo ngabo niko kazi kabo nanjye mfite akazi nkora kanteza imbere urumva nta genge nari mfite uba bafite igihe cyo kugenda bavuga ibihuha urumva niko kazi kabo niko bashyize imbere kurusha ibindi byose niko bakora nk'uko nanjye mfite akazi kantunze hanyuma Diya mu bantu badukurikiye ashobora kuba harimo umuntu uri muri aba ngabo bakwije ibyo bihuha navuga ngo wenda bariya bari mu byiciro nka bibiri hari icyiciro cy'umuntu wabikwije abizi ko ari ibihuha wenda afite n'icyo agamije hakaba n'umuntu babibwiye akabyemera nawe akayavuga ati koko Diana uzi ko yishwe Diana ashobora kuba yarishwe ari amabwire yumvise abo ngabo niba badukurikiye ni ubuhe butumwa waba njyewe nababwira ko mpari ndahari ndi mu Rwanda uwanshaka nsanga mu Rwanda
ndahari ndatekanye nta kibazo ubwo wakubona hari n'udashaka ikiganiro kuko byo nabonye bigoye ubwo ushaka umuvugana cyangwa se muganira ashaka kuzura kubona yakunyuraho ashaka kunyuraho nkuko nanjye nakushatse nta kubona akaza mugahura akibonera ko Diane hari yego hari inshuti zawe zishobora kuba wenda zarabibonye wenda mutanagira na contact ngo zimenye yuko Diane hari koko kurabizarya umugana n'umuntu akaba yarakubonye akabona wenda nk'uko mu itangazamakuru akabona nyuma amakuru avuga ngo Diane yarapfuye nta nimero ya telefone afite akaba kuko yagira ngo ni ukuri nk'uwo wenda yaranihebye avuga ati umushuti wanjye Diane cyangwa umwana twiganye ubu ngubu ntacyo wamuha cyangwa ubutumwa wamuha we ni ubuhe namubwira ko mpari ibyo yumvise namubwira ko ari ibihuha kuko nawe urabona ko mpari uri umwana mutoya abantu benshi b'urubyiruko hari igihe bajya mu bintu nk'ibyo ngibyo cyangwa se ibintu bibatesha umurongo ariko wowe ku myaka ufite ni gake ushobora kubona umwana ukubwira uti ngewe ibintu bimwe ntabwo mba mbyitayeho mba nitekereza ibyanteza imbere inama bagira urubyiruko n'ubundi mu kumenya uko bitwara mu byo bakora mu buzima bwabo bwa buri munsi ni izihe icya mbere ni ukugira ubuzima bufite intego ukamenya icyo ushaka akaba ari cyo uharanira kugeraho rero reka ngushimire ku mwanya mutoya Diane n'abakurikira ikiganiro kuranye na Sabe cyari ikiganiro kigufi ntabwo akunze kuvuga menshi avuga atuje hanyuma mbere y'uko tuganira cyangwa se amu mwanya kugira ngo tuganire yanambwiraga n'undi yuko yumva nta bintu byinshi yabisobanuraho kubera ko icyo yifuza ari uko ahantu bamenya yuko nyine ahari kandi abayeho neza ari gushakisha abandi bose mu mujyi wa Kigali ashakisha kugira ngo abone ibimuteza imbere rero ndagushimiye kuba uyu mwanya w'igomwe bari kuba wenda kanya no kwakira abakiriya ukavuga uti dushobora kuvugana noneho reka nshime n'umuntu wese wafashe umwanya we agakurikira iki kiganiro ngira ngo n'uwaba koko yarumvise ko Diane yaburi ibirengero ko Diane yapfuye uyu muntu turi kuganira n'umuntu ntabwo ari umuzima muri kumubona imbere yanyu abo bose rero nagira ngo mbashimire n'abakomeje kuvuga bati tuzemere ibintu ari uko tubonye wenda ukuri nubwo byatinze wenda kubera izo mpamvu nyine Diane basobanuye z'uko yabanje kureka ngo nk'uko ari ibihuha bizageraho birangire aho namwe nagira ngo wenda ubwo mwiboneye ukuri uyu nguyu ni Diane Ishimwe twaganiraga navuga ngo ubwo nakwifuriza gukomeza gutera imbere mu byo ukora byose muri business ntabwo wenda twinjiye cyane mu bya business kuko ntabwo ariyo twaganiraga uyu munsi ariko niba ari iduka ritoya rizaguka riba rinini cyane ukomeze utere imbere kandi imana izagukuze mu bwenge no mu bitekerezo ukomeze uri umunyarwanda mwiza imana yishimira ibihe byiza Diane samurakoze.